Ukeneye gutunga no gutunganirwa, ukeneye iterambere mu bikorwa byawe bya buri munsi, ntacyo utakora utifashishije inote y'u Rwanda cyangwa inyamahanga. Ese wari uzi ko muganga gakondo iyo aje arikuraho rikaka? Muganga gakondo ku bagore noneho abashaka kongera amataye, abarwaye infection, abarwaye inyatsi, ababuze imitungo, abatawe mu rugo rwabo n'abagabo babo cyangwa n'abagore, aho ukora ntibigende ntunasobanukirwe impamvu bitagenda neza, muganga gakondo agukoraho rikaka. Muganga gakondo umuhamagara kuri 0738618275 cyangwa ukamwandikira kuri iyo nomero ya WhatsApp. Muganga gakondo aguha ubutunzi n'amafaranga. Muganga gakondo yaba uri mu mahanga yifashisha amafoto yawe ndetse n'amazina yawe, hanyuma muganga gakondo agakoraho rikaka. Muganga gakondo akomeje guhabwa inka ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, ndetse no kwiturwa byinshi bigiye bitandukanye. Yewe muri iyi minsi muganga gakondo umwami Mutabazi amaze guhabwa miliyoni zigera muri 15 nyuma yabo yahaye ubutunzi burenze miliyari zigiye zitandukanye. Muganga gakondo, iyo nomero iri kuri screen uyimuhamagaraho ni 0738618274, hanyuma ukamwandikira. Abafite ikibazo cyo amaraso menshi cyangwa umuvuduko w'amaraso, muganga gakondo umuti aba ufite, ndetse n'abishimira kuba baba baboneza imibonano mpuzabitsina nabo abari kumwe nabo. Muganga gakondo avura indwara zigiye zitandukanye nk'uko mukomeje kubibona kuri screen izanyu. Abakobwa noneho batacimyeyo, muganga gakondo arikoraho rikaka, ndetse n'abatagira amavangingo. Ese waba ukundana n'umukunzi wawe akakwanga mu buryo utazi? Hamagara muganga gakondo hanyuma akugire inama ndetse agufashe mu bigiye bitandukanye. Muganga gakondo akomeje kuvura benshi bagiye batandukanye, yaba ari uri mu Rwanda no mu mahanga agiye atandukanye. Muganga gakondo akugezaho buri kimwe cyose kigiye gitandukanye. Muganga gakondo akorera mu mujyi wa Rwamagana, ariko akaba afite ibirindiro cyangwa afite igicumbi mu karere ka Gatsibo, aho bitwa Imugera cyangwa muri Zagarama. Muganga gakondo akomeje kugushimira kuba umuhamagara, ndetse no kugushimira uburyo umubwira ko indwara wari urwaye zakize.